ariko tureke kugira icyumba cyacu cyo kuraramo nka depo gasanga harimo ibikombe by'amata gasanga harimo wenda imigati gasanga harimo umva ibice by'inzoga bya bindi byasigaye niba hari umunsi mukuru wabaye gasanga bigiye birundarunze mu cyumba ikazi ku mubyeyi magazine uko mubimenyereye twagezeho inkuru nyinshi zitandukanye zibafasha kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hanyu heza niba uri mushyashya hano karibu tuguhaye ikaze tunagushishikariza gukora subscribe kugira ngo tugumane nawe kandi niba unasanzwe udusura kora subscribe hanyuma tugumane ujye ubona video zacu uko zije uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibintu by'ingenzi bigomba kuba mu cyumba cyacu cyo kuraramo icyumba cyacu cyo kuraramo ni cyo kujyamo tugasinzira tukaruhuka mbese kikadufasha gukira umunaniro kuruhura umubiri kugira ngo nitubyuka tubyukane izindi mbaraga kandi nziza kandi nyinshi rero usanga mu cyumba cyacu cyo kuraramo hari ibintu dushyiramo bitari ngombwa urugero ushobora gusanga ahantu henshi cyane ugasanga bafata ya mashashi y'amakuveri baguze nk'amakuveri ugasanga apanze hejuru y'utubati babikamo imyenda kandi ntabwo ari byo niba inzu yawe ifite umwanya munini shaka ahantu ushyira ayo makuveri shaka ahantu ushyira iyo myenda kugira ngo icyumba cyawe cyo kuraramo kibe kirimo akayaga ubundi icyumba cyo kuraramo cyakagombye kuba kirimo igitanda twa table de nuit two ku ruhande tudahari nabwo nta kibazo hanyuma hakajyamo n'imyenda n'akabati k'imyenda n'ahantu wenda ho kumanika amasakoshi na portemanteau ibyo bintu birahagije rero hari igihe usanga twongeramo ibintu bitari ngombwa ushobora gusanga nka varize zirimo imyenda utacyambara zimanitse mu cyumba cyawe ugasanga byaremereye akabati wenda byaranahengamye oya niba ufite umwanya mu nzu niba ufite umwanya ahantu ushobora kubishyira bipange hanyuma ufunge cyangwa se ushyire mu kabati ushyireho agafunguzo niba ufite ubwoba yuko byakwangirika ariko tureke kugira icyumba cyacu cyo kuraramo nka depo gasanga harimo ibikombe by'amata gasanga harimo wenda imigati gasanga harimo umva ibice by'inzoga bya bindi byasigaye niba hari umunsi mukuru wabaye gasanga bigiye birundarunze mu cyumba oya icyumba cyacu cyo kuraramo ntabwo ari depo sibyo hari ibintu tutitaho ariko ugasanga biratubangamiye ni hahandi iyo ibintu byinshi biri mu cyumba uba uri gukora isuku tuvuge niba hari iyo shashi ya kuvureri cyangwa hariyo iyo varize irimo imyenda irimo imyenda utacyambara urambwira ute ukuntu uzakora isuku ibyo bintu benshi turabikora ariko ni igihe cyo kubitekerezaho tukavuga tuti reka mu cyumba cyacu tuhashyira ibintu by'ingenzi ibintu dukenera koko mu cyumba rero ni ibintu tugomba kwitaho cyane kugira ngo mu cyumba cyacu habe harimo akayaga mbese ukeneye no guhanagura akavumbi uhanagure hejuru ku kabati uhanagure ukubure munsi y'igitanda ukubure munsi y'akabati k'imyenda wigizeyo ahantu wenda umanika amasakoshi umva mu cyumba cyo kuraramo dushyiremo ibintu by'ingenzi kandi bikeya ntituhagire mbese akumba kanini kameze nka depo sibyo duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza twita ku isuku yo mu cyumba cyacu cyo kuraramo dushyiramo ibintu bya ngombwa bitatubuza kuruhuka bituma dusinzira neza tukabyuka dufite imbaraga zo gukora hanyuma rero abatarakora subscribe muyikore mukore like share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane naho ubutaha bye.